Wambwiye ko wishinari. Eh, jya nishina. Dore ikinyabwoya. Ay. Yewe. Mbwa nabanye nazo. Ni wowe mbwa yanjye nasigaranye. Ntabwo mwana mwarabyihoreye. Jyanda wowe urimbwa umuntu utinya ikinyabwoya man. None se mwana, umva mubwire se mwana, dore imbeba. Ya, iri man, iri. Uretse mwana, uretse gato, uretse gato. Dore imbeba, imbeba aho ngaho mwana. Aho igikombe yanjye kandi yaracitse we. Byari bigoye cyagihe cyane. Wakimara kijya gutega hariya hepfo wumva ko uva Tanzania ugana Rusumo. Ugana Rusumo. Yes sir. Ariko rero mwana, ndi kumva ca Bro, ndi kumva ntazi today. Uri kumva utazi. Ndi kumva ibintu ari danger, ndi kumva. Njye ndakwereka ahantu ukuntu tubigoragoza. Ubukene ni bubi mwana. Ubukene ni bubi, ariko rero ese uyu munsi tuwubara gute? Ah. Kubera ko uriya mupaka uca abantu benshi cyane. Tanzania na Congo. Eh, uhuza Tanzania na Congo n'u Rwanda. Uca abantu benshi cyane. Dushobora gutegera ahantu acaho tumuyobora. Tumwaka utwangombwa tuzi. Kandi ntabwo twabura mutumari musuru. Turabigenza gute noneho se? Hariya hariyo geto yanjye. Geto he? Eh. Eh. Niyo turi bugera tukaba dufashemo ingange ya danje. Iyo geto rero nitugera tugahita twigiramo gutya. Hari tekinike ndi bukoresha ya danje. Urigira igini se? Cyane nigira umuzimu gutya. Umuzimu, Eh, turawanze. eh. Nawe nibyo nshaka rero. Nibyo ushaka. Noneho vuba tujye tujye kubipangirayo, noneho nibaza twe tura nyine turaza nyine kuko. Okay, amasaha maraducika kapu. None se mwana kape, none ejo bundi asa jya ubanza unazishyire hariya. Ubundi ko twanaburanye man. Jya nakubeshya, ejo bundi warankomye wa muntu wakubise ejo bundi mwana. Hari kwa kangahe? Nawe wibuka neza. Hari kwa kangahe? Ntabwo nibuka umunsi nanjye, ariko mwana, ariko Ah, ndabyibutse gusa. Uri Umva. kutumbwira amakuru njye nkurusha ahantu mwari. Nkurusha Waramukomye. n'umuntu. Uzi amenyo mwana yabaye nk'impungure banteye ku gataka. Ako nukabye. Yego se. Uzi icyo bamukoreye? Ariko rata nanjye mukubita nari nabibonye, Umva. nari nabibonye. Ni gute umuntu ari amenyo man yarajegajega. Ariko uzi ko bamukuyemo amenyo 6 mwana? Vuga cyane. Ikigwari se gute mwana? Ori ikigwari man. Gute nyine? Wowe njyewe narifashe sibyo? Eh. Nkubita abantu muri Kongo, nkubita abantu muri Tanzania. Eh. Wowe habe n'imbeba urica man. Ahandi bamudica mwana. Wetse man, wetse man. Ugiye guhita ubigira intambara man. Ora kugira intambara mwana. Ora ukambwira ngo nta n'imbeba ndica mwana. Nese kuba nkubwiye gutyo man hari ibikaze biri. Je n'inzoka nanayibonye nayica. Je nishe intare mwana. Ashobora nawe n'intare ndayica. Ndayica ndayiheza bro. Irapfusha iraheza. Ako kirofa buretse gato. Eh. Umbwiye ko wishe intare. Eh, je nishe intare. Dore ikinyabwoya. Ay. Yewe, mbega umugabo mbonye hano we. Ese uri umugabo cyane wese ugabo numvaga bavuga. Mwambwa ni bambeshaga bro. Uyu mupira tujya kujya mu mutwe. Icyo. Ya yewe we. Ya. Ariko Mbega mwana, imbwa nabanye urambesha nazo. mwana. Mu mbwa nabanye nazo. Ni wowe mbwa yanjye nasigaranye. Ntabwo mwana. Mwana byihoreye. Ako mwana urakankoze. Jyanda wowe urimbwa umuntu utinya ikinyabwoya man. None se mwana, umva mubwire se mwana. Dore imbeba. Ya, iri man, iri. Uretse mwana, uretse gato, uretse gato. Wa. Dore imbeba. Imbeba aho ngaho mwana. Aho igikombe yanjye kandi yaracitse we. Nawe mwana. Nawe koko. Ibawe. Ntayirimo nakubeshyaga. Nta mbeba irimo. Ijya ryanjye menya ryahise ryihisha disi naryo rigira ubwoba kubi. Eh mwana, cyane ubundi mbonye twese turi imbwa. Tureka n'ubundi kwirirwa tubiteraho comment cyane. N'ubundi reka twigiye mu byo twajyagamo. Harya twari tugiye he? Tuba tujya muri football mwana. Atari amagambo yawe. Tugende mwana. Amagambo yawe. Wowe nta magambo mwana. Reka dutegure match dukine. Wowe tugende mwana. None se kupe? Yego. Sha wakitunganyije vuba dore hariya hepfo hari kuza ibyana man. Ndarangije. Gira vuba man uze harya iyamvuma ya niyi ngiyi. Niyo ngiyo mwana. Gira fast man dore byaje man tubikuraho akantu. Eh, kanze. Sha urabona batagiye kujya man tebuka. Naje mwana. Tebuka wowe. Tebuka rwose ni ukuri. Naje rwose. Tebuka mbaza ubundi witsimba. Mana nyagasani, napfuye! Ni Ni wowe, ni wowe, ni wowe! Ahubwo haguruka mani, dukore gahunda vuba vuba nk'abantu b'abaniga. Mwana, unteye ubwoba. Ntubireba? Simba nyine, umva se, umva, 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 ntibazajya baza, bizajya byikanga ubyaka akantu nagira ngiye guhita nka bahari. Wowe uzaza undabura. Bikwaka akantu ubikaka, dore ngiye guhita ndyama hano rero, wagenda witsimbe rero. Sawa. Ese mama, Nese mwana, kongeza ahantu umutima ukikanga. Nakubeshegaho ni ahantu Erega akuri. buriya ibintu wambwiye Mwana we. Mu ndacyabitekerezaho n'ubu, ntabwo ndumva ameze neza mu mubiri wanjye. Ntabwo kumva umeze neza mu Wapi mubiri pe. wawe. Nakubeshaga, Ahantu umenya tuza. hari ikibazo Tuza, nakubeshaga. Ahantu umenya Genda hari kurinda. ikibazo. Njye nta bwoba Urandinda ngira. se Njye nta bwoba n'ubwoba ngira. bwawe nabwo Njye nta bwoba ngira. Nabwo kugira Ngenda kurinda. ntacyo dukomeze. Genda. Nta bibi, dukomeze na kirofa. Ndakumva. Njyewe ikibazo mfite ni iki: wowe murambeshya ngo ikiri bumbe urandinda. Ngenda kurinda, mwana. None se ni gute wabonye umuntu arinda zahabu? Arinda Umuntu zahabu. umwe. Uyu mwenda wanjye, aya mabara murayabona? Uyu mwenda ukozwe muri zahabu, sinzi impamvu utari kubibona. Muri zahabu. Utu tubara sinzi impamvu utaziri kutureba. Ubu imipira ukozwe muri zahabu. Ukozwe muri zahabu, ahangaha reba aya mabara. Nimba ukozwe Reba muri aya mabara. zahabu, nimba ukozwe muri zahabu, ngenda ndakurinda. Urandinda? Ndakurinda. Urandinda? Ndakurinda. Tugende ndebe aho uburindiro bwawe Ngenda bushingiye. tugenda, ndakurinda. Ibintu mpagaze cyangwa kirere, urandinda, urandinda da. Ndakurinda, humura. Ndahabona diyama zanjye. Humura, ndakurinda. Abirinda. Ndakurinda, humura. Humura. Uruntu ko ruteye ubwoba. Ndakurinda, mwana. Uru rushobora wa mugabo. Ese mwana, urirutse, ndakwica, genda ndakwica. Wewe! Wewe! Ubaye iki se? Ubaye iki? Yashorera mwana. Wabaye iki? Wabaye mwana. Mwaye nkata amasene yakoye inkoko. Urabizi mwana. Mwari mubaye. Banyibye mwana. Duhuye n'ibyihebe. Ahubwo se Ahubwo agapira. Kano gapira ahubwo wakitiza. Ah, kiri turi ko baza gufata bro. Okay, komeza tega n'abandi Ubaye iki? Ubaye iki? Agapira n'akabye. Amaritasi we. Urajya ese kapo? Ubaye iki? Banyibye mwana. Ubaye iki? Agapira n'akabye. Amaritasi we. Agapira n'akabye mwana. Oya mwana. Umukandara. Agapira n'akabye. Oya, haguruka, haguruka, fata umukandara. Hagaragara kabuye, tuvuga ati mbega mbega umugabo. Mbega mbega umugabo mbonye hano we! Ese uri umugabo cyane wese ugabo numvaga bavuga? Ese mwambwira nimba wambeshaga baba? Neye baba. Mubwire ngo kirimo umupira, uhita uhaguruka uvanemo umupira wose. Umupira kijya kijya mu mutwe, ngicyo ngicyo ngicyo. Ya, yewe we, yewe we, yewe we.